Navuga ko mbuza amanota. Mbuza amanota abiri nubwo nahanye rimwe na kibazo ariko mbuza amanota abiri kuko byari gahunda ko ngomba kuza gushaka amanota atatu. Waje ushaka gukina gute na Rayon Sports tubwire tactico mu kumukino wagenda. Yego ngewe offensivement nibyo nibanzeho cyane. Hanyuma ica kabiri tactiquement football ni ibintu bibiri ni attack ni defense ibyo bintu ko ari bibiri ugomba kubikora. Nagerageje gukina uko mbishoboye okawu ya perte ya ballon ko tugomba kumenya uburyo tugomba kwipozisiona kugira ngo batatubonamo igitego. Gusa twari ekipe ya ballon tukamenya ko tugomba kwijera tukayikina kugira ngo natwe tubashe gutsinda. Tactiquement navuga ko abasore banjye bagerageje kubikora nayo gutsinda n'ibindi malchance ntabwo twabonye uburyo bwo gutsinda tutanyigiye nota rimwe ndumva nta kibazo kirimo. Kocha urebye uburyo Rayon Sports ikina ubundi iri fort cyane ku mpande Youssef ndetse na Ogel wari wasabye iki duro warasabye iki Samuel kuri uyu munsi barabazi ni bo bakina football ya jeu direct nta kindi bakina jeu direct uriya musore witwa duro ntabwo amukina na ballon arihuta ari fort ari ni intelligent mu mikinire ntabwo nabwira ko agera yakina imbere ya duro ntabwo bishoboka nari mfite confiance ko nta kibazo ndi buhure naco. Ikindi ni Ogel we nta kibazo ikibazo ni ubuza wa wundi ushobora kumuha ballon niwe mubi nawe Ogel we nta kibazo igihe abonye ballon aba mordant ariko ubuza uriya muntu ushobora kwalimenta kiriya kintu ushobora gukora kiriya gikorwa kugira ngo Ogel abone umupira nibyo nakoze nafunze muri median ndavuga ko turakina man to man turabasore nta kibazo dukine man to man ngenda bizi ko man to man ntabwo bari budushobore turakina kandi minota yose turayirangiza kandi biranshimishije kubona tactiquement ibyo bakoze babikoze neza uko nabyifuzaga. Tarsis yagize match mbi ukurikije uko abantu bari bamuzi coach. Yego nta match mbi yakoze peut-être ushobora kuba we wabibonye mu buryo buri offensive ariko giye yamfashije yatakaje imipira nicyo kintu cyabaye ariko ifo kumenya ibintu bibiri nawe defensivement yarameze neza igihe atakazaga ballon yagarukaga. Football ni ibintu bibiri nkuko nabivuze ni uko ataka n'uko defend iyo bakubujije gukina nawe ntuzemere ko adversaire akina nicyo kintu wenda shimi yakoze ntabwo we ya mipira yitakaje ariko de l'autre côté ikintu cyanshimishije defensivement yarameze neza kandi imipira yarekiperaga. Ariko umutoza mugenzi wavuze ko mwaje mudashaka gukina umupira ari ugutakaza iminota no gukina abantu ibyo ari byose namwe mwari muri kuri match nimba mwabonye ko twatakaje umupira ubwo muraza kubivuga ko mwabibonye ariko ndumva twakinye sinzi uko twakinye umupira ntabwo twigeze dutakaza iminota ntabwo twatakaza iminota kuri Rayon Sports ntabwo byo ari byo yagenze nyinshi kuri bande touche Musa umutoza ndetse umutoza avuze ko ngo anamwagirishije ukamubwira ko akina filime. No, uriya mugabo afite imico itari myiza yagiye kugutuka gutuka mucarabu kandi igihe nabyumvishije narakizi cyarabu ndakizi yatukanaga mucarabu nicyo kintu cyambabaje gusa nta kindi cyatumye mva muri surface yanjye njya kumubwira mubwira katire mubwira arimo aratukana mucarabu ntago ari byiza. Yego we yashatse kukubwira ikintu cyangwa yashatse kukubwira nabi akubwira mucarabu kandi iriya mico ntabwo ari myiza icyo kintu numvishije kandi igihe nabyumvishije ndamubwira nabwiye na assistant we mu gifaransa ndabimubwira ko ari gutukana mu mucarabu kandi ntabwo ari byiza. Gusa mu assistant wabo n'umwana mwiza aravuga ko turabatoza ko tugomba nyuma y'ibi ko abantu bagomba kuganira iyo nabonye ko ari umwana mwiza cyane. Ariko umutoza match ya Gorilla na Rayon Sports bisa nkaho irimo ifata indi ntera abarimo guhangana cyane haba mu kibuga yewe na pre-season twarabibonye na shampiyona y'umwaka ushize ubona biri guterwa n'iki kwari n'abavuga bati gatera akandagira reyo yanga reyo bakabihera wenda ku mvururu zabaye mu bihe byatambutse urabivuga hiki. Oya barambeshera ntago nanga reyo ngiyewe nanga gutsindwa gusa nta kindi iyo natsinzwe ndababara gusa ico kimwe nayo kwanga reyo ntacyo dupfa pe ariko jyewe nanga gutsindwa gusa nico. Murakoze murakoze namwe.